Yanga yaraje akora imirimo itandukanye y'abakristo yakundaga kubaza ibibazo bitandukanye yakunda kubaza ibibazo bitandukanye njyewe yaramponaga navuga ngo igihe cyose yabyukaga yumvaga hari ibibazo afite yakubaza bijyanye n'ijambo ry'Imana bijyanye n'agakiza nicyo cyanzanye ntunzwe n'umunwa katauti Nego mwisaka birababaje kubona umuntu w'umugabo utungwa n'umunwa eh meze ngambirikanye Firimira turatangiye Colombia Tristar eh mureke bigishoboye kudutunga bidutunge katabuta amaguru yaramuhombeye ngo asigari ari mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 27 nibwo umubiri wa Yanga wagejejwe ku kibuga cy'indege cya Kigali ikanombe aho hari haje imbaga y'abatari bake bari biteguye kuza kumwakirana ubwo z'urugwiro nyuma yuko tariki 26 nyakwigendera yari yabanje gusezerwaho nabo mu muryango bari muri Afurika y'Epfo akimara kugezwa ku kibuga cya Kigali Kanombe yahise ajyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo abari habaruhukiye mu gihe biteganyijwe ko kuri iki cyumweru haraza kuba igitaramo cyo kumusingiza no kuvuga amateka ye ahari ibirori biraza kubera mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama aho nyakwigendera yaratuye n'umuryango Pasteur Mukeshimana Edite umushumba w'itorero Mayoti ari naho Yanga yakoreraga umurimo w'Imana nyuma yo kwakira agakiza naragendaga bakubaka abakozi basoza nkaza nkicarira ku kabari nk'inkwera musteri muzi ngo ndo umusirimu cyane kumbe na busirimu bwarimo dore ubusirimu uyu munsi burimo kuko iyo tuvuga uwiteka tukavuga gukomera kwe tukavuga Imana yacu tukavuga iby'ubugingo buhoraho iby'ubugingo buhoraho nibwo buri umusirimu nibwo ubona icyo wirata nibwo uvuga uti ni ukuri ntegarinyirijwe ubugingo Yesu yaravuze ngo byamarira iki umwana w'umuntu gutunga iby'isi byose ariko akabura ubugingo yatangaje ko nubwo Yanga yamaze kuvanwa muri uyu mubiri ariko hari icyizere cyo kuzongera kumubona amaze rero gukirizwa mu itorero nayoboraga Yanga yaraje akora imirimo itandukanye y'abakristo yakundaga kubaza ibibazo bitandukanye yakunda kubaza ibibazo bitandukanye njyewe yaramponaga navuga ngo igihe cyose yabyukaga yumvaga hari ibibazo afite yakubaza bijyanye n'ijambo ry'Imana bijyanye n'agakiza igihe cyose navuganaga nawe umvaga ashaka ko twicarana tukaganira nahereye ku ijambo rimwe rya mbere rivuga ngo twari tuziranye na mbere akiri umupagana atarakizwa ataramenya Imana ariko yari wa muntu ukunda Imana mu mutima we ndibuka rimwe yigeze kunganiriza arambwira ati nubwo ukorera Imana tumenyana bwa mbere twamenyanye bamumbwishye abona nkora filime za Gikristo nkora ingoyi nkora seryoherezo nkora ikirara aravuga atari ku uyu mumama n'indi ngo numvaga ko nkasimbutse nyuma rero baza kumubwira ko ndi umudamu icyo gihe nari umudamu ndi umukristo mu itorero rya deperi Yanga nezezwa no kumenya nezezwa no kushaka nezezwa no kuba twagirana wenda kumenyana ku inshuti rero muri ibyo byose ntekereza ko nyuma y'igihe twabaniye adakijijwe ariko hari imbuto yambonyeho muri za mbuto rero nizo zatumye ankurikirana nyuma yuko ntangije umurimo w'Imana nubwo wenda atakiriho ariko ijambo ry'Imana hari icyo rivuga ku muntu wakoreye Imana ijambo ry'Imana hari icyo rivuga ku muntu wamenye Imana nongere mbabwire ngo nubwo Yanga yasinziriye benshi bari kuvuga ngo yapfuye ariko ntabwo yapfuye Yanga yasinziriye ikintu gikomeye yambwira abantu ngo uyu mukristo apfuye ahindura karitsiye ntabwo ahindura abahinduye karitsiye kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi kuri Yanga hari ubundi ashidikanya ndibuka amaze gukizwa yagize igihe kirekire kansanga muri office tukaganira baza ijambo rikomeye arambwira ngo niki cyagushoboje gukorera Imana kuva mu butoya bwawe ko namuhaye uhamya ko gihe nakijijwe niga primaire arambaza ngo niki cyagushoboje ndambwira ngo ikintu cyanshoboje no gusenga no gukunda gusoma ijambo ry'Imana mu by'ukuri kuva icyo gihe yari wa muntu ukunda gusoma ijambo ry'Imana yari wa muntu ushaka gukunda abapasiteri kugeza ubwo rimwe namwicaje urumva yaraje arihana
abo mu Kristo wacu ndetse akora imirimo itandukanye ubifatika rero iyo umuntu ari mu itorero akora imirimo myinshi ariko mu mirimo imwe nashimira Tom ikoze imirimo myiza itandukanye murimo mwiza wa mbere namushimira ageze mu itorero na yoti yakoze umurimo kwambika abaririmbyi uniforme tujyana mu mujyi ndibuka yarampamagaye arambwira ngo umurimo uracyari muto niho ugitangira ese dukora iki muri we harimo vision harimo gukorera imana harimo gukora imirimo myiza kandi imirimo myiza yo gukiranuka mu byukuri ni 2019 ko nabaye umushumba 2018 hanyuma 2019 2018 bakinga isengero ku bwa sound proof nibwo rero Tom dukinguye yaje urumva kugira ngo yinjire mu baririmbyi abagura ama uniforme ndibuka yasohoye amafaranga menshi cyane imana yaramaze kwihanira iwanjye yaramaze gukizwa yaramaze kumenya imana agura ama uniforme yasohoye amafaranga menshi nkuko nabivuze nongere mvuge ngo imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo zikwizitura Tom hari ukuntu nka twe dufite imyizerere yuko imana ivuga nawe urumunyamwuka turabizi hari ukuntu nk'abashumba y'abakristo bajya nko gutabaruka nk'uku bitabatungura mu buryo bw'umwuka cyangwa mu isi y'umwuka hari icyo warubize cyangwa byagutunguye mu by'ukuri ndibuka umunsi umwe naramwicaje umbajije icyo kintu ariko najya nsoze ku mirimo imwe igaragarira amaso y'abantu yaba yarakoze mu itorero nshombye nk'umushumba wari umushumbye icyo gihe urumva yaguze ama uniforme ya korali kubera igihe cya sound proof harimo ubushyuhe bwinshi yanga umunsi umwe ndi mu iteraniro ngiye kubona yinjiranye amavandarateri mu rusengero bivuga ngo yakoze imirimo myiza hariyo yakoze mu ibanga hariyo yakoze igaragara hariyo yakoze ku bakristo batandukanye hari niyo yakoze mu itorero igaragarira abantu urambajije ngo mbese birashoboka ko hari ikimenyetso kigaragaza ko yanga yaba yaragiye gutaha yanga ukurikije uburyo yakoraga ndibuka mu rwanjye ruhande nago nkunda njya nkunda kuvuga ngo umwana utarezwe hari igihe akura nabi yanga amaze gukizwa amaze kubona agize umuhamagaro wo gukizwa no gushaka gukorera imana cyane yanga naramwegereye mu kumwegera ari muri biro aramamagara yakunda kumamagara kwicarana muri biro ndavuga ni yanga tuza wikwiteza itangazamakuru namwe muri izi iyo umuntu yahagurutse akaryinjiramo cyane arahuri mu manika hari namuhuri muhananura bitewe nuko wenda akiri mutoye ndavuga ni wikwiteza itangazamakuru buretse banza ukure banza bigere ku birenge by'abakubanjirije banze wegera abashumba uravuga nyuma yuko akijije nyuma yuko amaze gukizwa ego yangambira ijambo rikomeye ntekereza ko wenda imana yamuteguraga arambwira ngo igihe natakaje nicyo cyinshi arambwira ngo rero hari igihe nshaka gukoresha kandi nkagikoresha neza asanga muri biro rero urumva nagendaga muhugura nk'umushumba ngenda muganiriza ngenda mubwira amagambo atandukanye rimwe rero yansanze muri biro ambwira ijambo rimwe arambwira ngo mbese niki cyashoboza gukizwa neza mbese nakora iki namubwiye ijambo rimwe ndamubwira nti mu ijambo rimwe ikintu cyagushoboza cya mbere yanga nkuzi uri umupapa urera abana uri wenyine mu rugo wabanye n'abantu benshi uri umustari ukijwe uri umustari mu bintu bizagushoboza bizagukomeza bizatuma ukomera mu gakiza nuko wabana n'urugo rwawe nuko wabana n'umugore mu gihe gitoya rero yagarutse imbere yanjye arambwira ati igihe kirageze nkajya kubana n'umuryango mbonereho gushima imana Imana igitegura abakozi mu buryo butandukanye kandi igitegura uwo yahamagaye mu buryo butandukanye ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo mbese ibumba ryabaza umubumbyi ngo urakora iki umubumbyi ajya abumba ibumba uko ashatse Imana yaturemye tubumba uko idushatse ndetse niyihamagaye ihamagara uko ishaka igihe rero cyarageze ntekereza ko muri uko kubumba Tom cyangwa kumuhamagara yari mufiteho umugambi mugari yabonaga mu gihe gitoya akejejwemo ari nacyo gihe gitoya agomba gukorera Imana
Tom yaraje aransezera arambwa ati nsanze umuda kandi koko arabikora ndibuka mu gihe cyanyuma cyanyuma agaruka twa yarampamagaye turicarana arambwira ati mama Queen nubwo ntakiri mu Rwanda ariko numva nshaka ko itorero ritera imbere shaka ko rizamuka shaka ko itorero haraho riva hari naho rigera muri icyo gihe rero twagiranye ikiganiro ambwira abashumba batandukanye aba bishop batandukanye yagiye ageramo ambwira ko ntiyageze kwa Joshua ati buri aherutse gupfa eh ambwira ko ntiyamugezeho ambwira n'undi mushumba yagezeho umuzungu twari twicaranye icyo gihe arampamagaye tujyana muri classic arambwira ngo yumva ashaka ko yazamuzana akatwigisha ndamubwira ngo rero abari aba bari ku rwego rukomeye nago biba byoroshye kuba wahita umuhamagara arambwa ngo giyewe mfite ubushobozi ushobora gutuma namuzana rero mu ijambo rimwe ari ijambo ry'Imana Mose Imana imuhamagara yamuhamagaye ibwira Abisirayeli ko azageza Abisirayeli Kanani ubwira ijambo rikomeye iramubwira ngo kubwo umuruho barushye nzabageza mu munezero nzabaha igihugu ariko iyo ukomeje ugasoma inkuru za Mose Mose yakoreye Imana mu gihe cye akoreye Imana neza igihe cyaragera Mose mu bice bya mbere bya ndumva ari muri ndumva igihe Imana ihamagara umufasha wa Mose ari we Yosuwa mu gice cya mbere cya Yosuwa Bibiliya ivuga ko Imana yageze igihe ibona ko igomba gucyura Mose ariko Mose yamucyuye yamuteguje ko yamuzamuye ku musozi mwereka igihugu ariko iramubwira ngo genda wimike Yosuwa mwimikira imbere y'Abisirayeli nta remize bakoranye nk'uko na Yanga nta remize dukoranye nta ntago yaduseze byaragutunguye rero ntago yaduseze ariko kugira ngo ni ibintu byumvikana cyane pastor umuntu wenda ashobora kukubaza ibintu byinshi ariko nari mvuze kuri iryo jambo reka ndisoze ntago yaduseze yego ariko mu bintu biriho bigaragara bifatika nuko Imana yahamagaye Mose yarizi ko nyuma ya Mose hari Yosu nongere mbabwira bazakurikira kino kiganiro Yosuwa ahagaze imbere y'Abisirayeli yababwiye ijambo ryiza arababwira ngo igihe kirageze tukambuka tukagera i Kanani tukagera mu gihugu cyiza kisezera Abisirayeli ngo buzuye umubabaro n'agahinda baramubwira ngo ntago twambuka ntago turi burenga ngo bicara igihe kinini buzuranye umubabaro nongere mbwira abankurikiye abanyarwanda inshuti za Yanga cyangwa se to babwire ngo Kanani yayigeze mu munezero urimo ntibitubuze kwambuka ntibitubuze kunezerwa ijambo ry'Imana rivuga ngo mwisi mubabare ariko muri gihe mwishime kuko ingororano zanyu atari za hano mwisi dusoma ijambo rivuga ko Yosuwa yajyanye Abisirayeli abageze i Kanani abageza mu gihugu Imana yari yarabasezeranije nongere mbabwira ijambo ryiza ribakomeza wacu ntago ari ino iyi si tuyicamo nk'abagenzi turimo tugana iwacu kandi ntekereza ko umuntu wese ufite umubiri mpereye kuri namwe mu ngose nk'abanyamakuru namwe muzapfa muzataha nongere mbibabwira ahubwo mwakabaye mwita ku herezo ryanyu mwakabaye mutekereza ngo wese Yanga ko yabaye umustar ukomeye ko yakoreye nyuma Imana ikamuhindurira ese jyewe nyuma y'ubu buzima hari ubuhe buzima nongere mbabwire ngo nubwo bikomeye nubwo bitugoye nubwo imitima yacu itari kubyakira nk'uko bikwiriye ariko nyuma y'ubu buzima hari ubundi mu byahishwe niho havuga ngo Imana izatwomora ibikomere twageze izaduhanagura amarira izatwibagiza agahinda twagiriye mu rugendo ijambo ry'Imana rikavuga ngo abera tuzataha nongere mbabwire rero ngo Yanga aratashye Tom aratashye aruhutse imiruho n'imihati aruhutse imiruho n'imihati Imana ishimwe pastor reka tugushimire cyane umuntu ashobora kukubaza byinshi ariko ndabona emosiyo nyine zazamutse kandi ni ibintu byumvikana wakoze cyane kutuganiriza Imana iguhe umugisha yego murakoze ndumva ari ibyo ariko mbonereho kwihanganisha umuryango wa Tom mbonereho kwihanganisha abafana ba Tom mbonereho kwihanganisha abantu bose agejejeho ubutumwa
mbonereho kubabwira ngo nimukomere nimutagwa isari abamenye imana tuzamusangayo hari akantu nashyize kuri stati nagiye mu kiriyo nifotoranya nifotoye bari babidusabye hanyuma nandika amagambo avuga ngo mfite ibyiringiro bidakoze isoni ko Tom nzongera kumubona amaso ku maso mu giterane kinene cyabera murakoze Chris Izzy umwe mu bahanzi bari baje kwifatanya no muryango wa Yanga mukuza kwakira umubiri we na washimangira ko ku munsi w'umuzuko bazongera gutaramana uvuga yuko Yanga kumenya ubwo mumenya namumenye buriya like namenye Yanga na Junior nyine ya Junior tutaramenya sanya no gukorana kwa mafilme zo ndakeka buri muntu wese wenda mafilme yo twarayibaga cyane turumva ko nari imbazi bombi Yanga rero we kuba namumenye cyera cyane gitangiye kuri movie ariko kwari tutarahura ngo tuganire twavuganaga nyine la just video call kuvugana na Junior ntago nari nagahura nawe tu gusa nyine urumva bari famiye bari ari abantu bazi ko wenda benshi umuryango wenda ari abantu bamuvukana ariko hari abantu muhura bikarenga kuri inshuti bikaba umuryango nyine ni umuryango wanjye nyine tunavuga ko rero tubuze umuryango n'umuryango tubuze niko nabivuga kubyakira bwo nta kubyakira nyine nakababara ariko inyuma ya byose nanone ubuzima burakomeza like tukakomeza tugakora nyine bisanzwe yes ba numva ngiye kuganje tuba tugomba kubabara ariko nanone tukishima kuko buryo umuntu nibuzi neza ko yakoze ibikorwa byiza agiye neza nicyo nshaka kuvuga nta kabuza mba nizeye ijana ku ijana yuko ahagiye ariho heza kurushaho yarari so by the end of the time nzi neza yuko abantu tuzongera tukabonana n'ubundi tu Yanga yakoze akazi ko gusobanura filimi ku myaka ya 17 ubwo yigaga amashuri yisumbuye ariko aza kubihagarika muri 2012 bishya 2013 ngo bitewe nuko yabonaga uyu mwuga wo gusobanura filimi wari umaze kugenda ku isoko usa nk'ukendera n'abari barimo kuzamo ariko barushaho kwiyongera biteganyijwe ko Yanga azashyingurwa kuri uyu wa mbere tariki 28 Kanama 2022 BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.